nta niba Imana ivuganye nawe hari imirimo ubusabwe kugira ute gukora yego sibyo se hari imirimo ubusabwe gukora kugira ngo ya mirimo ikoze Imana izakorere muri yo isohoze ibyo yavuganye nawe sibyo yego none nikubwiye ko izakugirira neza nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe ariko uwo munsi bikubwiye ibikubwiye aho ngaho uvuye ahugiye kwica abantu uvuye ahugiye kwibera umusambanyi ugiye wigiriye mu businze ngo abigishwa baravuze bati kuwa bibye imbuto nziza urukungu rwaje mu rute umugani w'urukungu mu masaka nyine tuzi ko abantu baza gusenga ari abihanye ari abacitse ibyaha ari abantu rwose bashaka ubugingo none abaza gusambanira mu makorali baje bate urabizi ko barimo nyasate ndabazi abaza kurepeta abanyo inzoga se mwamwicaranye ukumagiza ati kuma mazura arahiye nabuzi ko barimo yasati yo cyane aba pastor se n'aba bishop n'abaki bigize ibirura byo kurya izitwe intama zabo urabazi yasati ndabazi Haikaze mwe mwese aho muri mu mpande zose z'igihugu by'umwihariko abakunzi b'Impambanya TV ngibahikaze ni Gihozo Giovanni singibisanzwe nk'uko mubibona rero kuri uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa inshuti yacu umusangwa abamwifuje ko mwahoraga mutwandikira nizere ko aho muri mwishimye cyane yagarutse nk'uko mwabidusabye yatwemereye aragaruka Pastor Ikaze murakoze cyane meze neza turashima Kristo tuhaye ikaze rero nkamubonye turifuza ko usuza abadukurikiye turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen aho bari hose mu gihugu cyacu no hanze yacyo ku migabane yose turabasuhuje Imana nibaha umugisha tuhaye ikaze murakoze ego twishimiye kubana namwe rero mu kiganiro cy'uyu munsi nkuko nabivuze hari abifuje kongera gukorana akavuga ati pasteur azagaruka ryari tavuga ati mu minsi iri imbere rero niby'agaciro kubugarutse Imana yabwe icyubahiro murakoze mbere yuko dutangira rero twifuza gutangira n'isengesho kugira ngo gahunda zacu Imana ikomeze kuziyobora na byiza kuko gusenga nibwo buzima yego katubanze dusenge rero kabishwe ko namagambo tugiye kuvuga atara yacu mu isengesho turabwira nyiriri ijambo arigire ifunguro rizima cyagira icyo rimarira ubugingo bwa bene data ndetse n'ubwacu amen mana turagushimye tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ineza yawe itagira akagero kuko ineza yawe ntigira aho igarukira ahubwo ineza yawe irenze uko abantu bayeze niyo mpamvu uyu mwanya tuvuze ngo nuhimbazwe rero mu neza yawe yuzuye urukundo ni na ho turiho nayo mpamvu tugihumeka nayo mpamvu tukirabo turibo nyakubahabwa icyubahiro rero nubwo uri umukunzi wacu ufite urukundo n'imbabazi ariko gukiranirwa kwacu ni kwinshi utwizisha amaraso yawe turebana amaso y'imbabazi utugirire neza mu kiganiro tugiye kuganira Mwami haba amagambo yacu n'amarangamutima yacu ndetse nubwo twagaragara nk'abasobanura cyangwa se abigisha ntibibi byacu ahubwo wowe muri twe wigisha bushaka kwigisha uhindura bushaka guhindura ndetse data ntibabibo gusa ahubwo tugabane nabo umugisha utanga uturinde satani n'abadayimoni
twambike kunesha kuve wawe mu izina rya Yesu amen pastor rero turifuza ko wongera kwibwira abadukurikiye aho bari bakumva ko wagarutse ni benshi cyane bifuje kongera kukubona wagarutse ku mamba nyayo wakongera ukabibwira muri makeya noneho hanyuma ukaza kutubwira kudufungurira kugaseka wadupfunyikiye uyu munsi rero ni byiza anitwa Pasteur Semajeri Gaspard ndo mugenzi ujya mu ijuru amen kandi Paulo yaravuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpe mbaraga nta mbaraga zanjye bwite mfite ahubwo Kristo ni we nshoboza rero n'uyu mwanya ndamushimye kubw'iki kiganiro yemeye ko dukora rero reka mbere yo kuganira ibyacu katubande dusome ijambo ry'Imana turasome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'itangiriro ni igitabo cya Mose cyitwa itangiriro ibice 22 umurongo waho wa 14 na 16 umutwe w'isomo ryacu aranditswe ngo Imana igerageza Aburahamu imutegeka kuyitambira Isaka Aburahamu yita aho hantu Yehova Yire kuko bavuga na bugingo n'ubu bati ku musozi w'Uwiteka kizabona maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiye ni ku Uwiteka avuga ubugenjeje utyo ntunye mu mwana wawe w'ikinege yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja kandi ruzahindura amarembo y'ababisha barwo Imana yacu tukirenze cyane amen ndumva intego ijambo rya dusomye twayihuza n'ijambo rivuga ngo n'imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki yego Aburahamu ni mwene Tera ntabwo yamye yitwa Aburahamu yiswe Aburahamu n'Imana mbere yitwaga Aburamu Aburamu rero isetera igihe ibariho abantu bari baganje mu gusenga ibigirwa mana buri ibigirwa mana ni byinshi ibigirwa mana ni byinshi n'umuntu ubwe yaba ikigirwa mana cye umuntu akigira ikigirwa mana asenga akaba ari nawe ugisenga ari ikigirwa mana kandi uwati ya umuntu akigira ikigirwa mana urumva bitoroshe none se reka nkubwire umuntu avuga ati jewe rwose ewana ninge hari umuntu wari wariyese number 1 numero 1 numero ya mbere none se niba yari numero 1 urumva yaratekerezaga ko hari undi waba indi nimero yumvaga bose bari inyuma ye yumva bose bari inyuma ye uwo rero kwiyumvukwe nawe yari yarabigize imana ikigirwa mana akumva nta wundi yakubaha ahubwo abandi bose ariwe bagera bate bakuba urumva rero ushobora iduka ryawe kurigira imana usenye ukavuga uti njye ubuzima mbukura mu iduka ryanje mu sherami ku cyumweru ukarisenga no ku isabato imige abandi bagiye gusenga bavuga ati imbura mukuru zigende njyewe imana ni ikintu ngiye abana imana ni ikintu ngiye umudamu imana ni afe ni kingejeje aho ngeze akumva ko ryaduka arizo mbaraga ze ni naho Yesu yigishaje hariya ku muzabibu buriya kugira ngo yigishe rira jambo ry'umuzabibu
nuko abantu muzabibu bari barahaye agaciro karenze eh urabona nkano iwacu majyaruguru umuzabibu wacu nibirayi uje mu majyaruguru avuye mu ntara zose z'igihugu cyacu yumva ko ibirayi arabibona hehe hano kandi natwe umuntu ufite ikirayi uyoboye ku kirayi gusa bameze neza urumva ubwo rero umuzabibu wa majyaruguru nibirayi wabyumvise yego eh nibirayi noneho mu burasirazuba umuzabibu waho uziko ikintu tuzi mu burasirazuba ni inka inka amata amavuta ni naho nari ibirunge ibirunge urabize ntabyonze ibirunge na ni ibiryo bitekeshejwe amavuta y'inka amavuta y'inka buryo barayateke barayate araryoha cyane aruta ndi mavuta y'abayisiga rwose ibirunge ni ibiryo bitekeshejwe amavuta y'inka rero nabiriye mu burasirazuba niho namenyeye ku ibiryo rwose nanjye numva bidashoboka ariko wayariye nta yandi mavuta warya yego urumva rero mu majyepfo tuhazi ko aravuga ngo yera nk'ubufu bwa hehe bw'igitaramo sibyo se ubwo mu majyepfo tuhazi imyumbati sibyo se rero nahandi nahandi impamvu yigishe ku muzabibu akavuga ngo nige muzabibu w'ukuri nuko nabantu nabo bari barahaye agaciro inzabibu inzabibu nizo bakuragamo amavuta nizo bakuragamo inzoga banywa nizo bakuragamo inzabibu uzirya nk'imbuto nyine nk'uko umuntu arya agaperi inzabibu zivamo byinshi urumva zibaha n'amafaranga noneho bari barimitse inzabibu agaciro kose uhamagaye ati nagiye mu ruzabibu uhamagaye wese ati nagiye mu ruzabibu ni ukuvuga ngo uruzabibu nicyo kintu cyari gikomeye noneho rero nawe kugira ngo abakureyo heregana diplome ni umuzabibu habuze umuntu ufite diplome herega umuntu wabonye imanite aba yabaye umuntu cyangwa cyangwa umuntu buriya lisansi iyo umuntu afite lisansi aba ari umuntu international aba ari umuntu mu gihugu no hanze none se none ufite masters none se dogiteri erega mama ni umuzabibu ahakuze umuntu wabonye diplome ko atangira no kuba ati so okay nkaba nyine urabona ko atangira guhindura imvugo kuko ni umuzabibu erega umugore mwiza ni umuzabibu urabyumva ufite umugore mwiza na bibiri bivuga ngo umugore mwiza abera umugabo we ikamba urumva umugabo ufite umugore mwiza w'umutima umugore uzi iterambere ry'urugo umugore ufasha umugabo kugira ngo bagere aho bagera ni umuzabibu kuko abagabo baravuga ngo ukurusha umugore akurusha urugo urabyumva umugabo ni umuzabibu mana we uzi buriya iyo umwana twamwerekanye hariya twamwerekanye mu rusengero nyine ari kumwe na sheri we ari kufata Yesu we wari warabivuze uriya ni umuzabibu kuko niwe uzaba se w'abana be sheri tuzasure mama ku nawe urumva ni umuzabibu buriya imodoka ni umuzabibu imodoka buriya niba ari ikintu cyiza ni imodoka nyine w'umugabwira sheri hani tugende ndaje sheri ndinda Yesu we umuzabibu ariko nubwo ibyo byose ari imizabibu si imizabibu y'ukuri kuko ubutunzi bujya bwitera amababa bukaguruka uwabwira atagasigara yarataye agaciro kuko nubwo bwari umuzabibu ariko si umuzabibu w'ukuri ubu nge ndi umuzabibu w'abana banjye kuko menerivare ni njye banarayikuraho urumva igikapu cyiza ni nanjye unakibagurira ubwo nanjye ndi umuzabibu urumva no kubasura bazajya bapa uzane n'indazi ye kuko ni njye muzabibu basoromaho ibyifuzo byabo ariko si ndi umuzabibu w'ukuri wabyumvise impamvu ntari umuzabibu w'ukuri n'uyu mwanya tuvugana umwuka washyira none se ba bana babaho bate batangira kuboroga n'uwari ugiye kwiga akabireka n'uwari ugize kage bamaze ati papa akimara gupfa byahise bihagarara nyine kuko nubwo yari umuzabibu ariko ntiyari umuzabibu w'ukuri kirisito ni umuzabibu w'ukuri kuko n'aba bana banjye mvuyemo we yabigisha bikemera
kupajarira impfubyi zigakura kuko niwe muzabibu w'ukuri wa mudamu wirataga umugabo we iyo umugabo mukuweho fatisheri rwose ntabwo twigeze tuvugana nabi none Imana ingutuza Yesu amuvandimwe utaramusuzugura akamusuzugura ariko Yesu kuko ari umuzabibu w'ukuri ahita yenterivona akaba umugabo wa wa mupfakazi aho bakamusuzuguye akavuga ati umutware yagiye ansigana abana bangaye nuko ariko ndashima Yesu wahabaye abana banjye barize bararangiza nta wanyujije mwijisho yaratugaburiye aradusiga haleluya atamina kuko Yesu niwe musabibu ukuri rero ibirayi ni umusabibu none si izuba ryavuye birera ariko ni ibirayi bidahari Yesu ajya yenterivona n'agahunga kakaryo kuko ibirayi ni umuzabibu ariko si umuzabibu w'ukuri kuko nose mu majyaruguru turya ibirayi gusa dukenera na bwa bufu tugakenera n'ibindi tugakenera n'ibindi tugakenera n'ibindi kuko ibirayi si umuzabibu w'ukuri urabyumva rero Yesu nawe niho yavuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri ninge muzabibu w'ukuri ni ukuvuga ngo naryaduka ryakagombye kuba umuzabibu ni umuzabibu ariko si umuzabibu w'ukuri kuko niri nahomba uwari uri ufite imana izamutunga mu bundi buryo kuko Kristo niwe muzabibu w'ukuri rero twari twagiye kubigirwa mana tuvuga iwabo wa Aburahamu si byo se kugira ngo ducunguze uburyo umwete sibyo tutarambira abantu kuko abantu badukurikira benshi baba bari mu kazi abandi nyine bafite umwanya mutoya wo kumva ibiganiro byacu tujye dukora utuganiriro duto sibyo bari banagukumbe nago nabyo kurambira noneho rero ni ukuvuga ngo icyo gihe hari ibigirwamana byinshi ubusore bwabera umuntu ikigirwamana ubukumi bwabera umuntu ikigirwamana kuba yubatse urugo rukomeye byamubera ikigirwamana kuba yarashatse umugabo mwiza byamubera ikigirwamana kutajya ikijya gusenga ati okay ndumva rwose sheri aho yambwiye ngo tuganiririga mama ni naho abaho ruhutse muri weekend tugomba kuganira tukaganira ku by'iterambere by'urugo rwacu kandi ibyo baganira umuzabibu w'ukuri utabihaye agaciro urumva rero se wa Aburahamu ikintu yakoze abonye abantu bari busy yabaremeye imana zihuje n'amarari yabo urabyumva akora uwo mwuga akajya baza imana zambaye ubusa imana zasamye imana zihumirije zitagira amatwi urumva mbese yari akavuga ati hariya ntibumva uwabakorera imana zitagira iki amatwi urumva hariya barabesha cyane uwabakorera imana zasamye hariya akakorera imana akurikije yabakoreraga imana zihuje ni uko bitwaye urabyumva akavuga ati hariya nabarakari uwabakorera zikambije agahabwa bati jya nyishize nabimwereka se wa Aburahamu rero kandi uwo mwuga wamuteje imbere kuko izo mana yakoraga zari zihuje n'uko imitima y'abantu b'icyo gihe ite imeze noneho akajya kubivunza bigeraho agera bibasangisha n'aho bari kandi ati muragura bati wazanye izihe twazanye zasamye izibeshera abantu zereye ku batokweza ku bakecuru turazifite twazanye izamye twazanye izambaye ubusa mbese ba bantu bashaka kugenda berekana imibiri yabo uko bateye n'ab'imana zabo zirahari hanyuma twazanye n'izitagira amaso basa n'abareba ariko batazi iyo bajya nazo twazizanye bakamuteza imbere akazana n'inyamugi urumva yagerageza izinyecaro akagira n'inyamugi hanyuma rero izinyecaro nazo twazizanye aho mbese abashaka kubyina no kuroga bene wabo babatega ibintu mu mayira bagira bate twazizanye da zifunze amakofe zitagira amatwi zifite imitima ibyimbye twazizanye nuko bakagura niho Imana yasanze Aburahamu yarambwira ngo va muri Uri y'Abakarudaya mu bigirwamana bya so tera ujye mu gihugu nzakwereka rero iyo ushaka kugira ngo ube umukiranutsi ubanza kuvaho wavukiye
ntabwo ari kwava kwa mutera ingufi wanyu sigesko na nyoko girute ariko ugomba gutandukana na kamere yaho wavutse ukakira kamere y'Imana kwa kamere y'Imana ni iyi ijambo ry'Imana rivuga ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira imbuto za kamere neze kubesha kwangana gutongana ishari umujinya amahane kwitandukanya kwirema ibice kwa ngo bari ni bene wacu dufitanye ibi nibi bari rero umva twasanzwe tutavusangira amazi nibyo imirimo yande ya kamere na kera kose ntitwigeze dusurana bari umva babukwabo tukabo kwacu izo ni imirimo ya kamere ngo ndababwira kare nkuko nabibabwiye uko akora ibisari cyo tazaraga ubwami bw'iki bw'Imana ariko imbuto z'umwuka ni urukundo na amahoro kugwa neza ingeso nziza kwitandukanya no kwirema ibice ngibimeze bityo nta mategeko agira ate mbese ibimeze bityo nta mategeko agira ate abihana rero iramubwira ngo va muri wuri y'abakarudaya mu bigirwa mana byaso tera ujye mu gihugu nzakwereka nuva hungu kubwiye kuva ukajya hungu utegetse kujya nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha nibende nibende nkuko twabisomye uya Aburahamu rero ni nawe yabwiye kuva iwabo ava iwabo biremera we yari imutse ava iwabo ajya mu gihugu Imana igeze te imujyanyemo ahageze rero arindira ibyo Imana yavuganye nawe abirindira kiranuka urabyumva abirindira agize ate akiranuka ashobora kurindira ibyo yavuganye nayo ariko akiranirwa ubwo bizaza oya ishobora kumubwira ngo nzakugirira neza nzagutabara nzaguha umugisha ariko uwo mwanya aho ibimubwiriye yahava akajya gusambana yahava akajya kurwana yahava akajya kugambana ubwo se koko ibyo yavuganye nayo bizasohora yayirindiriye yagize ate akiranutse koko turi ku ijambo rivuga ngo nibi imfatiro zisenywe umukiranutse yakurikira ngaho manzu mbaze hariya tukiri kuri ryo jambo hari abantu baba biringiye ko Imana yabahaye amasezerano ako akumva ko nyine yakora ibyo ashaka akavuga ati bundi se ki wenda nko ku banyeshuri akavuga ati bundi se ko Imana yambwiye ko nzatsinda niyo ntakwigerega nzaba mbere mu gihugu abantu bishuka gutyo bakumva ko amasezerano Imana yabahaye niyo bajya kwigaragura mu bya Isaya suhuza wababwira iki none se mukobwa wanjye none ubu ngubu urabona ina twagize umugisha akavura kaguye yego ubu ngubu ugiye gutera ntuzasubireyo wasarura oya kubereke kubera ko icyo gihe nta fumbire washize hari imirimo wagombaga gukora utageze ute utakoze yego none suriya yabwiye ngo aziga adafashikaye ngo yige imufashe gufata ibyo prof amubwiye akagenda makaya agafungira muri mare agafata ishuka karyama yazatsinda ibiki ha nta mitsindire nawe oya yazatsinda ibiki ko nta nibyo aba yarize ehe rero nta nibi Imana ivuganye nawe hari imirimo ubusabwe kugira ute gukora yego sibyo se hari imirimo ubusabwe gukora kugira ngo ya mirimo ikoze Imana izakorere muri yo isohoze ibyo yavuganye nawe sibyo yego none nikubwiye ko izakugirira neza nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe ariko uwo munsi bikubwiye ibikubwiye aho ngaho uvuye aho ugiye kwica abantu uvuye aho ugiye kwibera umusambanyi ugiye wigiriye mu businzi ugiye mu bugambanyi ugiye kugira nabo abantu koko se ibiguhaye bitaguhembye kubwo ibibi wakoze erega n'uwitwa Eli yari yamubwiye iryo yaramubwira ngo nzakugirira ntya nzakugirira ntya yorongera amubwiye ngo ariko ndavuze ngo ntibikabe kuko abanyubahisha nzabubahisha ariko abansuzugura nzabasuzuguza abayubahisha izabubahisha ariko abayisuzugura izabasuzuguza ni ukuvuga ngo rero niba Imana ikubwiye ko izakugirira neza bamubikara ibyayo
wirinde icyaha n'igisa nacyo kuko Imana irera urumva Imana irera nibo waragize ishaka ryo kumva ijwi ryayo ni ngombwa kugomba gukora uko ikubwiye cyo ko ari ibyo twitiranya kuko ijambo ryayo rivuga ngo ivubira imvura babi nabeza abe bariya babi ivubira imvura hari abifata nk'abana bato yego ubakana kumwaka umwe n'imyaka ibiri usanze mu nzira kambaye ubusa bakagira ikibazo kuko ubwenge bukabwira ko kambaye ubusa ntabwo ariko se usanze umwana w'imyaka 17 nawe yambaye ubusa mu nzira wamwita muzima bari yigirira neza ari babi n'abatarigeze kuyimenya urabyumva ikabafata nk'abana bato kuko niyo twemeye kuva mu byaha tukaza muri we twitwa impinja zigize zite zivutse urabyumva tuba turi impinja zivutse tukarereshwa n'amata y'umwuka amata y'umwuka tereshwa nayaye urakoze kuza imana izakugirira neza haleluya amen imana izakugira umuntu ukomeye amen atamena imana izagushigikira haleluya amen ariko uwo mwanya apfuka myoka mwuriti nubwo waje uzahura n'ibigeragezo urumva uzahura n'intambara no kugukubita bazahuye akubwira ati niba ari ibyo njemo sinzagaruka mwirirwe kuko ni umwana urumva ni nayo mpamvu yakiri umwana imurera nk'umwana ariko uko agenda kura imuha no kubya bakuze akabona bamubesheye ariko si koko na hano barabeshya komejwe rimubwira ngo hahirwe uwihanganira umugerageza namara kwemerwa hakuse na hano baragambana akabwirwa ngo ariko no muntu umwe abagambanye barimo kandi na Kristo yageze ate yaragambaniwe ibyo bibwirwa umaze kugira ate umaze kumenya utakiri rwa ruhinja urumva rero uriye ugirirwa neza ari umunyabyaha ntabwo wehe umukiranutsi wamwishinga ngo ya neza nawe ikugereho ntabwo bishoboka kuko uba ugiye kwigana umwana kwambara ubusa kandi wewe waramaze kumenya ukuri niba mwarasogongeye mukamenya ko Yesu Kristo agira neza nimumwizere mugere ikirenge muke kugira ngo umuntu uko mugabana ku ngororano atanga amen sibyo se yego none rero rya jambo katujye kuri soza sibyo Aburahamu rero nka wa mukirisitu maze gukura yahuye n'ikigeragezo cyo kutabyara kandi yari bibwiwe nayo yego ntibyamuca intege arakomeza agira ate arakiranuka akomeza kugira ate gukiranuka akomeza gukiranuka kugeza ubwo isezerano rye ryasohoye risohoye rero Imana irongera iravuga ngo reka noneho ari mu mashimwe kandeba amashimwe ko mbese wakora kuri iriya mashimwe ye bitagabanya urukundo nkunda Imana igigerageza abantu bayo kugira ngo irebe urukundo bagira bate bayikunda nibwo ishobora kunyeganyeza azamfatiro yego urumva nawe rero yaravuze ngo nta kintu Aburahamu akunda ko umwana we w'imfura nagize nte namuhaye reka rero nyeganyeza izo mfatiro se kuko ubundi iyo wabyaye bavuga ko wicunguye sibyo se iyo wabyaye bavuga ngo yicunguye mbese yicunguye none reka nkore ku mfatiro ze numve arambwira ngo urantambira Isaka amusaba wa mwana wa mwana umunzanire umumbe Aburahamu arava ngo rero nta bya none nta nibizaza bizantandukanya nawe uwiteka ni we wabimpaye ni nawe ugiye kubyisubiza izina rye rihabwe icyubahiro njyewe ntabwo ndagaragarwaho nikosa reka uwiteka mpe mukiri kandi nawe nzi ko adahemuka kuko yitwa ntihemuka haleluya Imana yitwa ntihemuka aravuga ati reka ndebe kwibasha kuhemuka kandi yitwa Iyera
abanza kwizera ku Imana yirite yera twaburara wowe uruwera twariye tugahaga wowe uruwera twambaye ubusa wowe uruwera twambaye tukikwiza nta uhanye nawe uruwera birashoboka ko nawe yaririmbye cyo aravuga tumva na nkiringumba wari uwera nabyaye akakana wari uwera none nubwo ugiye kukisubiza uruwera urabyumva uruwera noneho rero aravuga ati kandi kuko uruwera ntacyo ndakora cyatuma bambuza cyangwa se bakubuza kugera ku mugambi wawe niwafashe uriya mwana aramujyana ni ukuri yari amaramaje aravuga ngo kuko wera ni weho wabivuze none rero reka nkore nanone ibyo umbwiye ni weho uzahuza ibyo wavuze n'ibyo wantegetse kugira ute gukora ahantu tunanirirwa naho unavuga ngo mana ngo urabizi ko utabyemera ngo nawe ntiwabyemera kwanza urabyumva ngo nawe ntiwabinkora ngo mana ngo ubuse wabinkora ariko yabigukora cyangwa ntibigukore niko Yehova yera yavuze ngo ushobora gukinga cyangwa ugakingura nibwo mana bwayo urabyumva ishobora guceceka mu bibazo byawe kandi mu by'ukuri igeze kuri urabyumva Aburahamu aravuga ngo nta cyantandukanya nawe afata wa mwana nuko urafata umushyo ajya kumutamba agiye kumutamba imana yavuti wa muntu ni seriye nta cyamunyeganyeza nta wamuvuga ngo bimuvane mu rusengero uzi ko umuntu akubwira none se kiwacu ntabwo tugisenga nta naho nzasubira kandi kuva imana yaremeye ko hariya tutongera kwasengera ubwo nyine yahise ikuraho gusenga ntabwo imana ijya ikuraho gusenga oya ahubwo niba ari umunyamasengesho nibwo yakagaragaye urabyumva Aburahamu rero afata umushyo agiye kuwutera umwana marayika aravata Aburahamu have ngo yahamagaye ari mu kirere kuko yabonye ko arahagera Aburahamu yabiranye aravata Aburahamu burya ntabwo gusenyuka kw'imfatiro zawe byagize icyo bigutwara warakomeye hara abasengwa n'ubupfubyi bwawe akavuga ati imana itararinze mama ngo irinde papa ubuse yamaze iki nzasambana nzankura umugi nta cyaha na kimwe ku isi keretse icyo nashoboye imana yarampemukiye urumva uriye imfatiro ze zarasenywe ariko ntiyakiranuka umugore akavuga ati kuva injyana iyo umugabo nta mugore uzatunga umugabo kuri uyu musozi arangara mwicugira unyanze nzamuruga tumuhombe buriya imfatiro ze zarasenyutse ariko ntiyaba umukiranutse iyo imfatiro zisenywe umukiranutse aguma gukiranuka kandi burya umukiranutse akiranuka gute gukiranuka rimwe ijambo ryitwa gukirana kugira ute gukirana hari abakirana nabi rero ariko umukiranutse aba yakiranye neza ujya ukiranuka ugeze ku gupfa niba imfatiro zisenywe rero ubu uri umwana w'umukobwa ubu ushobora rwose umuntu akaza akakubwira ati rwose sheri ndagukunda akakubwira n'igihe akaza n'iwanyu akakubwira ko bagiye gutangiza ubukwe mu minsi mike kuko umara guhamagaye ngo halo ndashaka kukubwira ko bya bindi nabivuyemo nawe mana umaze iki kubera iko utumiye bigenda bityo ubu se umaze iki njyewe nari nararinze ubwari bwanjye urabizi ko ndi wa mukobwa utari warigeze ubonana n'abagabo none kubw'ibyo nsanze no kukwizera nta mumaro ugatangira ukajya kwiha ababonetse bose nubwo imfatiro zawe zasenywe nawe ntiwari umukiranutse umukiranutse yavuga ngo uwite burya warebye usanga nubwo nari naramwimariyemo nubwo nari narumvise ko ariwe uzaba se w'abana banjye ariko weho buriya waturebeye kure usanga aho kugira ngo anezereze azambabaza urakoze kuko ubikoze mbere nibwo uba wishe shitani iyo imfatiro zisenywe umukiranutsi nibwo akiranuka iyo umukiranutsi ibibazo bimugezeho nibwo agaragaza ko akiranuka ariko umukiranutsi ukiranuka yarabikoze haleluya abira namarangamutima ureke mabwire nabwiye imana ngo
ntabwo nshaka kujya njyana inkweto mbese ngo nzinjirane mu rusengero mbese maru kwezi ntazi n'inkweto nshaka irakora mumereye se cyubahiro n'ukuri buri kwezi bigera yampaye izindi oyo uriye rero we ni imana twambaye neza ni imana twabuze byo kwambara amen ni imana twagwije ni imana ntabyo dufite wabyumvise ni imana amasezerano yasohoye ni imana amasezerano agize inkomyi urabyumva eh ni imana twakorewe ibyiza ariko ni imana nibibi byatugezeho umukiranutse akava ati imana iyo wowe yaravuze ngo ni wowe wabimpaye ni nawe ubyishubije izina ryawe rihabwa icyubahiro abantu batariko nawe uri nta kigenda igo ikutwarira abana ikwikira inka ikwikira cyukura amanzu uri n'umunyabyaha aravuga ngo ariko tugiye kumunzani yasanga kunyeganyezwa kw'ibyanyeganyije ntaco byankuyeho imbere yayo amen eh n'imfatiro zisenywe umukiranutse akome yagakiranutse cyane eh kuko arutera haleluya ruko yariye mwakuyiriza ubusa kirirwa rasinzira te ariko kutabuze numva ntameze neza naho nubundi yuzuzwaga kuko nubundi ndayuzuye iki ibiryo ariko byari byiza ngo nigindi tuzuye ibiryo ashobore kubwira bene data ati bene data mwihangane uku twibabaje dufite ingororano tuzakuramo haleluya atamen akabuwo gukomeza abandi numara gukomera na gukomeze bagenzi bawe naho umuntu baramurashe avuga ati nturukura ko imana yatubeshe bose bakurashe ngo nanjye dore bandashe ubwo se yatumarike ariko avuga ati nubwo twarashwe izatwomora haleluya amen mubwire ngo nubwo twari twizeye ko izabikora uyu mwaka nubwo harenga hindi imyaka itanu izatugirira neza ntigitinda ahubwo itinda kugira ngo igwize neza amashimwe humura natwe tuzatanga amashimwe tuzatanga ubuhamya buzakomeza abandi muri uru rugendo haleluya kandi rero nubwo itabiduha mu isi mu ijuru ni iwacu ereka mu ijuru ntawe uzahumba urumva kuko twibuke ko hari n'abavuye mu isi ibyo twe twifuza guhabwa bataragira gute batarabihabwa twibuke ko hari abagiye badashatse hari abagiye badakoze ubukwe nyine birumvikana hari abagiye batubatse amazu hari abatashe bakiri mu nkodeshanyo ntibivuze ko bahanwe urabyumva kandi abo nabo hari ingororano ibabikiye hari ingororano z'abatsinze niko Jehova yiremye ingororano z'abatsinze tuzambarayo ugazaza azaduhemba ingororano z'abihanganye n'ukuri zirahari ni ingororano z'abanyeganyejwe bakihangana naho nibo baranyeganyejwe hari uwo twabwiye tuti Yesu ashimwe ngo ni akazi ke ngo kuko ngo yahuye n'ikibazo Yesu ntakimukize Yesu ashimwe ngo ni akazi ke ariko Imana yacu mu zindi ndimi bayita omonipota ibihe byose ni imana ibihe byose twaburaye niyo twaburaye irera dushonje irera duha irera twashingiye twashinguye duhaze dushonje urera nomoni pota noneho nanone nomoni preza ibihe byose imana ni nziza ibihe byose imana ni nziza ni nziza uwayo ari kurira ni na nziza uwayo ari gushima sibyo ni nziza uwayo yabyaye ni na nziza uwayo ari ingumba yego nibimfatiro zisenywe umukiranutsi yakoreke nibimfatiro zisenywe umukiranutsi yakoreke nibimfatiro zisenywe umukiranutsi yakoreke ni ku muririmbyi wacu yaririmbye mbese yareka gusenga oya yagwa akava mu byizerwa umukiranutsi yakora iki niko yaririmbye mbese yakwishingira oya
Nibi mfatiro zisenywe umukiranutsi yakagombye kugaragaza uwo yamenye akavuga ngo nubundi sinayikurikijwe n'ibitangaza bya hano gusa kuko ubugingo buruta ibyo tubona hano ubugingo buruta ibyo tubonera hano ni ngombwa ko tubibona ariko ubugingo burabiruta kandi umukiranutsi iyatanyeganyeze kandi ibyo kumunyeganyeza byaje ni nabwo abari n'umukandida w'umwana w'ubugingo ariko aravuga ati ngesheri usiko nenze ko kuri noheri buriya tuzaba turi turi mu kwezi kwa bukima none yabivuyemo imana sinzagaruka no gusenga urumva na bya bintu byo kuvanga amasengesho na korali nyivuyemo naso bundi uriya yari umukiranutse reka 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 uriya ameze nk'abagarukiye ku gasozi kitwa indamu murabageze ku gasozi kitwa indamu barabwira ati none ntabwo turakomeza bati wapi abakomeza mukomeze twebwe ibyo twashakaga nibi hari umuntu ubona mu mana abonye mu iduka ntazagaruke gusenga ubwo yaragaruke ku gasozi kitwa iki indamu hari ubona umugabo ati mana icyo nashakaga nicyo hari ubona umwana ati mana we warakoze cyane icyo twapfanaga nicyo ariko umukiranutse akomeza kuyubaha yashatse akayubaha yabyaye akayubaha atabyaye akayubaha yariye akayubaha atariye akayubaha ari mu munezero akayubaha ari no mu makuba urabyumva wajya no kumufatiranya niki bageze ati kuri ya musore gutiye akadobo waza tukishingira akavatoya nabwiye imana ko ntazishingira amen nitamba ubukwe ngo nshingirwe nzajya mu ijuru ndi umukiranutse umuntu akagufatiranya ati none ntiwahemukiwe na bene wanyu nase umuntu ukorewe guhemo iki nase ubwo uzasubirayo yo uriya ni umuntu si nawe wanjyanyeyo hari iyo navuganye nayo izanyomora igikomere yagize ate yankomerekeje nibyo kumbwira ngo sinzasubira gusenga se ubundi n'uriya nasengaga ngo hari abagushwa n'abaririmbyi bagenzi babo amaze kunegura njye sinshobora gusengana nawe sinshobora gusengana nawe ubuze koko uwo nguwo arakwiye kumuvuga kuko yaje ati atarihana gukizwa kandi wazarinda ko aza Yesu we nadusoze iki kiganiro cyacu yaravuze ngo abigishwa baravuze bati kuba bibye imbuto nziza urukungu rwajemo rute umugani w'urukungu mu masaka nyine tuzi ko abantu baza gusenga ari abihanye ari abacitse ibyaha ari abantu rwose bashaka ubugingo none baza gusambanira mu makorali baje bate urabizi ko barimo sate ndabazi abaza kurepeta banyoye inzoga se mwamwicaranye ukumagiza ati kuma amazuru arahiye nabuzi ko barimo yese ati yo cyane abapasiteri se n'ababishopu n'abaki bigize ibirura byo kurya izitwa intama zabo urabazi yese ati ndabazi da ati none urabazi nawe yese ati njye mbazi kuruta uko mubazi none tubakubite rero twe tunarabazi kuko twebwe duturanye nabo tubana nabo n'imvugo zabo turazizi turabikurira mu yasati muramenye nso urabashigikiye yasati mpamvu harya uwo nguwo uri kuvuga si mubyara wa mushumba ngwigo dangagira icyo afana na bishop ibesha umukoreho ibesha umukoreho ahubwo ishano rikugwiye kugende mu cyimbo hari uwafashe umuntu ari gusambana aragenda arajya kumurega agiye kumurega aravuga ati rwose ibi bintu ukoze ndabibwira pasiteri aramubwira ati umva rero reka nkubwire niba ushaka ubugingo ubiceceke kuko n'ubu bivuga si njye wasambanye ngo bazahagarika wowe usambane bampagarike se undi ati ubwo ntabwo uzi uri gukinisha yaragiye abibwira pasiteri aravuga ati ndabibwira pasiteri rwose sinshobora kwihanganira umuntu w'umusambanyi wa mugabo aragenda kubita pasiteri ibihumbi magana ye magana atatu mbwira ati ariko uriya mudiyakoni wawe uriye nutamukura ntituzongera kugufasha imirimo rwose uba umuhagaritse byibura amezi atatu kugira ngo tubone uko dukora ubaye utamuhagaritse ubwo twebwe tuzatukureka imirimo pasiteri yayizahagarika wawe niwabonye uwasambanye uwasambanye aramubwira ati sinakubwiye ngo nzagukubita uri aho ngaho nugabanye ubugambo
nzongera mbwire pasteur agira ate akwakiri none uwasambanye nuwamubonye hahanwe nde hahanwa mubonye aha rero yese navuga tumva rero muri itonde bari abantu babanyabyaha mu murimo bafite imbaraga mutanazi yana gufungisha urabyumva yakwirukanisha mu murimo wakagira ate akawusigaramo ahabwo mubireke bikurane Muneke mube noneho rero ashobora no kuba ari umwana wa diakonese wahagari ku mwana we nyina akazamuka ugasanga na wagize ate urukunguruka randukana na masaka mubireke bikurane mubireke bikurane ntabwo mwabikuramo ngo mubishobore ariko nyiri umurimo ngo igihe kizagera azarobanura nk'uko umuntu arobanura intama n'ihene rero mushiki wanjye iyi mfatiro zinyeganyijwe ni nabwo umenya umukiranutse iyo hari ikibaye mu murimo ni nabwo umenya umukiranutse umukiranutse agira ishaka ryo gutabara umurimo w'Imana ariko wa wundi utari umukiranutse ahubwo wabonye umwanya wo gusebya itorero rye akaba ati narabivuze bamwaye dore uko bisa ugasanga ahubwo yarasa n'utegereje ibibazo by'itorero urabyumva kuko n'ubundi ntakunda itorero naso udakunda ubugingo bwe yakunda itorero udakunda ubugingo bwe akabucukurira urwobo yakunda itorero se ngazarimarira iki mbere yuko akunda itorero nakunda ubugingo bwe kandi ubugingo bwe nibuba buzima nabwo itorero riraba rizima kuko itorero usama amatafari ziransengero bavuga itorero ni ubugingo buzima ko Kristo azacura ubugingo ntabwo azacura insengero ziri mu ibirahuri n'induzi urumva ni byiza ko dusengera heza hasukuye hari amapave hari ibiki byose byujuje ubuziranenge ariko ntabwo sawundi purufu heza azazicura reka da ni ibikoresho nk'uko n'izi sente n'ibi byuma bizasigara ubugingo buzima n'iryo torero rero ntabwo waba udakunda ubugingo bwawe ngo uvuge ngo ukunda itorero itorero se ni iki ni inzu itorero ni ubugingo buzima rero umukiranutse ufite ubugingo buzima ntabwo anyeganyezwa n'ibibonetse byose niyo byamunyeganyije binyeganyeza umubiri ariko ubugingo bugasigara ari buzima ni kuriya muri imbyi arimye ngo none mpora mu mahoro umutima ni muzima umutima ni iki kuvuga ko umutima ari muzima ntibyari bivuze ko wenda n'umubiri utabwiriwe urabyumva kuba ko umutima ari muzima ntibyari bivuze ko byibura n'amadeni atayafite ariko aravuga ngo ariko mpora mu mahoro nubwo ibimbuza amahoro bitabuze urabyumva umutima ni muzima aravuga ngo kandi cyatumye ncungura akankiza sinkize nicyo ngomba kubahisha kuba yarankuye mu magana y'abanyabyaha biruta amasezerano ya mbere hano sagura imodoka ebyiri uzagira iravuze ngo iguhaye indi nzu ishobora kuguha indi nzu ikaguha amamodoka ariko ubugingo atari buzima se ibyo bimaze ke nyamutunzi yari abitunze cyane arangirira avuga ngo umutima wanjye ngo ngaho rya wishimye wagiye kubamva ijwi rimubwira n'ijoro ngo wamupfuye iri joro uranyagwa ubugingo none ibyo waruhiye bizaba iki ubugingo nicyo kizimunyagwa ntuzongere kugaruza ariko ubutunzi wabunyagwa inyamaboko ikabugarura kuko urugero yobu yarabyambuwe ariko igiye kubigarura ibonye ko umutima ari muzima ibimukubira karindwi iyo umutima ari muzima yaravuze ngo mumande mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose erega biriya ni diveri ni diveri ni ibindi nyine ibindi Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu Pastor tugana ku musozo rero turi kuri rya jambo mu gihe imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki urabona muri iki gihe insengero zirafunzwe ese abantu bumva ko zifunzwe wenda ati ngiye nasengeraga mu bakatolika cyangwa se mu barokore bahano none zirafunze kandi hari izindi zifungwe ese ni iki wababwira gusenga kuko ngo insengero zirafunze ntabwo zifunze ariko hari abantu
urabona bagiye bafunga insengero zimwe na zimwe zituruje ibisabwa. Rero hari abantu bahise baboneraho urwaho rwo kwigaragura mu ivata y'ibyaha, bakumva ko nyine babonye uko bajya kwigaragura muri bya bindi byose, cyangwa se bakumva ko gusenga bihagaze. Abo bantu wababwira iki? Nibyo twavuzeho. Nibimfatiro zisenywe mu kiranutsi yakora iki? Si byose, si ryo jambo turiho. Yego ni ryo ngiri. Noneho ahubwo uretse kubwirwa amasuku nta nubwo zasenywe. Ahubwo nakubwiye ko umuntu wese udafite ubugingo buzima ikije cyose kiramunyeganyeza. Yego. Nikitaka munyeganyeje kimukura mu mwanya. Urabyumva? Yego. Kimukura mu mwanya. Ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu yasubizwa mu byaha nuko bamubwiye ngo byibura rero rusengero rube ruretse guterana mumanze mukora amasuku. Yego. Igikuru cya mbere ahubwo agomba kugira ishaka ryo kugira ngo yuzuze ibyo yasabwe. Yego. Agafasha bene se ntaje kure yabo akavuga ati okay, twasengeraga aha, twasabwe gushyiraho amakaro, twasabwe gushyiraho amapave, reka mbu wa mbere mu gukora ibyo kugira ngo sibyo se ndwane ishaka ryiza ryo gukiranuka. Murembye yavuze ngo urwane intambara nziza. Kurwana intambara nziza si iyihe, si ukurwanya bakubwiye ngo kora ibi, ahubwo ni ugushyira mu bikorwa ibyo bageze bate bakubwiye. Urabyumva? Rero umukiranutsi turamurebera he? Arafasha pasiteri, sibyo? Arafasha umuririmbyi mugenzi we, avuga ati batubwiye amapave mfite imifuka ibiri ya sima ndayizana, sibyo? Kuko Salomo Dawidi amusabye kubaka inzu y'Imana, ntabwo Salomo avuze ati ariko niwe wabitekereje bikore. Iyo nzu niweho nawe mwabivuganye nge sinari mpari. Kuko Dawidi yifuza kubakira Imana inzu, ntabwo yabwiye yifuje kubakira Imana inzu kuko yari yibutsa Imana yageze ite yamukuye. Arabigambira aravuga ngo sinshobora kubaka amazu yanjye bitabashwa ngo Imana ibe mu musaka. Abigambiriye ngo ayubake, Imana iramuhakanira, iramubwira ngo ahubwo Salomo niwe uzagira ute, niwe uzakora ibyo. Urabyumva? Dawidi ababazwa n'uko itamwemereye ngo ayiture ibyo yamukoreye, ariko abwira Salomo ngo Salomo mwana wanjye ubakire yandinze, ndabigusabye rwose, wubaha Imana ya so, iyo yakoreraga zaba ariyo uzakorera. Salomo ntabwo yavuze ngo niweho n'Imana yawe ndakwiyamye. Iyo mihigo uri kuyihiga sinari mpari, aho yakurindiye sinari mpari, ntubimbwire biyikorere nibi byanze, ntabwo uraza kubindaga. Ahubwo yashyizemo agatege, yubakira Imana inzu mu izina ryande ryase. Umukiranutsi rero ntabwo ari kuvuga navuze ngo reto ryacu bazarifunga, ntibasaba ingufuri. Uriya ntabwo yari umukiranutsi muri iryo torero. Ahubwo gushyira ingufuri kuri ruriya rusengero byagaragaje ko nta muntu bari bagize bate bari bafite. Nonese yasanze urusengero rwubatse nta kintu yigeze arukoraho, asanga n'intebe zirimo aricara ngo babonye umukirisitu. None baravuga bati rero nubwo urusengero rwubatse ariko nta tuwarete zifite, ko atubatse ku rusengero yakubaka tuwarete? Yazaza guhemba abubatse insengero igahemba n'abubatse iki tuwarete, nawe akagabana ku mugisha bene se bubatse urusengero asengeramo adahari bagabanyeho. Sugira ngo ngewe aba bantu bwose bavuga ngo babonye inkunga ngo ivuye hanze ngo babubakire urusengero, ngo none ngo bari gushima Imana ngo ko babonye umuterankunga akaza karububakira, kibera bintu ntago mbishima. Kuko ingororano ni z'uwo muterankunga, ariko se abo bubake ubu batagize icyo bakora bo bazahemberwa iki? Ni wowe muterankunga yarabikoze wenda ashaka umugisha, sibyo? Kuko hari n'uwabikora yishakira ibindi. Yego. Urabyumva? Ati ngiye ngiye gukora kampani imeze gutya, nirumara kuzura nzajya ndishuza utya, sibyo se? Hari n'uwavuga ati nshingiye aho yankuye ngiye kuyubakira urusengero akarwubaka nka Salomo, sibyo? Rero uriya muterankunga wabikoze, ingororano nize, ntabwo ingororano nize bari gusengeramo. None ugize umugisha baravuze bati rero hano musabwe gushyiraho amapave,
ahubwo byibura nubwo utabona 10 wazanye nabiruka yaseseka muyabakire bazanye ko nijya guhemba babakire nawe yayandabire yawe za yaguhembera urabyumva ntabwo rero abantu bavuga nabi amatorero basengeragamo ngo kuko yafunzwe nundi pasteri wacu ari igisambo niyo mpamvu warufunze nundi pasteri wacu yari umweskoro niyo mpamvu warufunze niba ari umweskoro azahanwa kuko abanyabyaha bose bazahanwa ariko we narwana ishaka ry'inzu y'Imana sibyo niba nta byangombwa bari bafite yinezezwa nuko basengaga nta byangombwa ahubwo navuga tumva ruwite ibyangombwa biboneka bicye reka mbigire mu ruhare itorero ryacu riboneke ibyangombwa na wa mucecuru warugiye kujya buraho asengera sibyo cyangwa se hari habereye kure yongera abona hasengera hagize hate hamwegere ariko hujuje iki ibisabwa nanjye mbigize mwiki uruhare najya no gusenga zabwira tuwiteke imana iwacu tutagiterana sinakoze kubyo mfite nkakubakira abera bakongera bagahimbariza mu nzu yawe nanjye ntabara none uwo ngo babwiye bati ntimuzongere gusengera nta tuwarete atahubwo imana yari yanambwiye ko yari yaratinze kurufunga none se ukoze iki kutubwiye ko imana yari yavuze ko bazarufunga ahubwo kugira ngo rufungurwe ukoze iki ntabwo ari byiza rero ni byiza ko umukirisitu aba imbaraga z'itorero rye haleluya amen umukirisitu naba imbaraga z'itorero rye aba imbaraga za korari yabo korari yabo ye gusenyuka naho yari igeze abo wa mbere mu kuyubaka bati korari yacu muri aho twari tugeze twajyaga kwihanisha abantu twajyaga turakora ibiterane byo gukura abantu mu biyobyabwenge kandi ni umurimo mwiza kuko abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri none twitatana ahubwo mureke tujye inama ibikenewe ku rusengero rwacu kugira ngo icyo gikorwa cyiza twatangiye cyo kurehereza abantu kuri Kirisitu shitana atagisenya bigende bite rero niba dusabwa umurinda nkubu korari yacu reka tuwuzane sibyo niba dusabwa soundproof reka korari yacu tuyizanerwa n'ubundi twasakurizaga abo duturanye reka tubikore ariko igihe twatse uburenganzira tuzajya tujya mu isantire twatse n'ubuyobozi uburenganzira none tubwira abantu ko yesagira neza ni ukuri ntabwo umurimo ntabwo gusenga byahagaze nta nubwo umurimo bivuga butumwa wahagaze ahubwo abari barimo nk'inkurikizi iki nicyo gihe cyo kugaragara ko batari bazi iyo bava n'iyo bajya niyo mpamvu bahuza nguriza ati njye mu bagaturika niho hasigaye sira njye mu bapantekote se niho hasigaye ra reka njye mu bametodiste kandi nabo ntawane ntawane nta kigenda nzagumi iwanjye wana n'ubundi ntiyarazi yava n'iyajya numva arakutwaye Pastor urakoze cyane Pastor ati mu gihe imfatiro zisenwe uruzabibu ruzima ni Yesu mwabyumvije Pastor Imana iguhe umugisha dusoza tugana ku musozo wasabira umugisha abadukurikiye abakunzi b'Imamba Nyayo TV murakoze cyane wenda twasoza tubwira bene data ntabwo umurimbyi yaremye ngo ngende umukristo kandi nzahora ndiwe rero ntabwo avuga ngo ngende umukristo ariko muri corona ho ntabwo ubukristo babuka icyemewe nge ndi umukristo ariko mu nzaraho ntabwo ndiwe nge ndi umukristo kandi nzahora ndiwe icya kabiri imana yacu yitwa Uwiteka ntabwo ari uw'amezi abiri ntabwo ari uw'imyaka itatu ni Uwiteka niba kristo ari Uwiteka natwe reka tube abakristo b'iteka kandi atayiteka ushobora kugira iteka ry'imyaka itanu ni iteka ryose ni iteka ryose rero dusabe bene data be gucika intege sibyo baba kristo mu bihe byose ngende umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa none iwabo babasabye amapave aragenda ubwo se ubwo yari umukristo mu bihe byose ngende umukristo ukundi ngende umukristo icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza
ibyago byose nkumva nduhuwe n'umwami Yesu tukiraho uze ko ariramva ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo umucunguzi baba batari ko tuwarete yanyisa nabi ngo bireba pasiteri none se ko nawe ubwe ari uwiteka kuko ahubwo uwo muntu w'uwiteka n'ibyo atunze byatumije itorero ry'imana ari bigitutsi kubwo kutagira tuwarete njye ndi umukristo icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza ibyago byose nkumva nduhuwe n'umwami Yesu njye ndi umukristo uko ndi kose maze n'intumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishi mu bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru none ari kuvuga ngo ubwo mvuye muri adeperi mbonye ihirwe ndigira mu bagaturika ntabwo ari byo ubwo nari mu bagaturika bakaba bagize mbonye ihirwe urw'abarokore hafi rwasigaye ubwo niho ndigira nzabona ihirwe ngiye hehe mu ijuru kandi imirimo izajyana umuntu mu ijuru niyo tugomba gukorera amen niyo tugomba gukorera ndasaba abakirisitu mu matorero atandukanye ntabwo amatorero yafunzwe ntabwo gusenga byahagaze amatorero yaba aracyariho ahubwo akeneye imbaraga zabo kugira ngo umurimo ukomeze ugirute ukomeze nta nkomyi yego umukiranutsi ntabimutera ubwoba ntabimukanga ntabimwibagiza ntabimubuza gukomeza urugendo yagize ate yatangiye ntabimubuza kuba umugenzi bibaho mana data wa twese twari ku ijambo rivuga ngo umukiranutsi imfatiro zisenywe agomba guhagarara ate agomba kubaho ate agomba kwitwara ate umuririmbyi yaravuze ngo nta mpamvu n'imwe izumvikana uretse kuba dukijijwe byonyine rero mana data wa twese igikuru tugomba kwibuka ko turi abakozi bo ku manywa tukaba abakozi ba nimugoroba turi abakozi bo mu mvura tukaba n'abakozi bo mu izuba turi abakozi bo mu muyaga tukaba n'abakozi inyanja ituje turi abakozi ibihe byose rero umukiranutsi nta na kimwe kimubuza gukora ntabwo umwijima umubuza gukora ntabwo imvura imubuza gukora ntabwo umuyaga umubuza gukora ahubwo umukiranutsi ibihe byose akomeza gukiranuka kandi agakora uturinde kunyeganyezwa n'ibinyeganyeza ndetse hari n'ibyo twita ibinyeganyeza atanari byo hari ibyo twita ibisitaza atanari byo ari umwanzi ushaka kugira ngo atwibagize ko turi abakozi turi abagenzi bajya mu ijuru rero dusengeye bene data n'abashiki bacu bazumva iki kiganiro cyangwa se bazafashwa n'iri jambo ujye ubibutsa ko umukiranutsi aguma gukiranuka ibihe byose uturinde satani n'abadayimoni twambike imbaraga zinesha iteka ryose mu izina rya Yesu amen pastor imana guha umugisha wakoze urakoze cyane yego